Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngira ngo hari rero wa musaruro wa bya biganiro by'urubyiruko ngira ngo hari bitangiye kugenda bigaragara, kuko uko bavaga hano bamaze kwiga niko begeraga bagenzi babo bakabigisha. Ngira ngo muri uko kugenda bigisha bagenzi babo urabona ko muri aka kanya harimo babiri bacengewe n'inyigisho bagenzi babo babigishije, bakaba bavuze bati kuri uyu munsi natwe tugiye gusubira mu mashuri na bagenzi bacu natwe tubaye abasilamu. Rubyiruko rero nk'uko mwabyumvishije ko umusilamu ntacyo bisaba, ko umusilamu nta kindi ni ijambo tukubwira ukarisubiramo. Iyo turi kubwira ukarisubiramo ubaye umusilamu. Ngiye kugenda nivamo gake gake kugira ngo mushobore gusubiramo. Ashahadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Ashhadu. Ngira ngo rero uyu we mugenzi we yamaze kuyimutoza. Amagambo yuvuze aravuga ati ndemeza ku mutima wanjye mvugisha ururimi rwanjye ko nta mana iriho yabayeho izabaho uretse Imana imwe rukumbi, ngahamya ko Muhammadi ari intumwa y'Imana. Ubu kuva aka kanya ubaye umusilamu, we na mushiki wawe uyu nguyu mubaye abasilamu kandi abasilamu beza. Muri urwo rwego rero nta kindi, murakomeza kuba hamwe na bagenzi banyu bakomeze kubaha inyigisho z'ibanze. Ubu kuva uyu munsi muzajya mukurikirana amasengesho, mukurikirana n'ibikorwa bindi byose by'ubusilamu. Ntimugire ubwoba ngo birakomeye, oya biroroshye rwose. Baraza kuza kubibereka kandi baza kuza gusanga byoroshye. Gusa isilamu shingiye kuki? Shingiye ku muco. Ubwo rero nukuvuga ngo no guhita muhinduka mugatera ikirenge mu kiki mu cy'ubusilamu, mukaba abasilamu, Imana ibajya imbere. Iyo umuntu yamaze kuba umusilamu ahitamo izina. Nimba ntaryo wari wahitamo, urubyiruko rwose uko ruteraniye aha ngaha ruraguhitiramo. We wahisemo irihe? Saidi. Umusilamu yahisemo kwitwa Saidi. Ubundi witwaga nde? Nitwa Hakizimana Saidi n'ubundi. Ubundi akaba yitwaga Hakizimana, ubu rero yitwa Hakizimana Saidi. Ubu rero mugenzi wanjye kuva aka kanya mujye mumubona ari Hakizimana nde Saidi. Mukobwa we wahisemo nde? Zainabu. Mushiki wanyu nawe yahisemo kwitwa Zainabu. Ubu rero dufite Saidi tukagira na Zainabu. Urubyiruko rero mubegere mubiteho nkuko n'ubundi musanzwe mubitaho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akbaru Allahu akbaru Allahu akbar. La ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar.